Ndabasuhuje bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, umucunguzi wacu. Uwiteka abane namwe kandi abishimire. Reka twongere tuganire ku ijambo ry'Imana, twongere tuganire ku rugendo rwacu, ku byo turimo, ku by'iyi minsi bitugirira umumaro. Duhugurane kugira ngo hatazagira n'umwe ushobora guceceka akayobywa, kandi Uwiteka atubereye maso, kandi Uwiteka avuga buri munsi. Reka tuganire ku kintu bita kwiyoroshya. Kwiyoroshya, akenshi umuntu wiyoroshya amera nk'umuntu uciye bugufi. Umuntu wiyoroshya kandi akenshi ntabwo abantu bamenya uwo ari we, kubera yuko abaciye bugufi, niyo yaba akomeye mu birebera amaso, yaba akize ni urugero, yaba ameze ate, ntabwo ushobora kumenya ko kubimukekera. Hahandi uzumva ngo bavuga ngo umuntu ngo ushobora no kumukubitira ubusa. Icyo gihe ni ukuvuga ngo ntushobora gusobanukirwa uwo ari we. Kubera iki? Kubera ko yiyoroshya cyane. Umuntu wiyoroshya kandi hari kwiyoroshya, mbese icyo bisobanura, uzumve iyo uri nko kwa muganga, uri nk'umuntu utinya urushinge, bakakubwira bati iyoroshye tugutere urushinge, humura. Icyo gihe baba bakubwiye nyine ngo tuza uceceke, tuza dutere urushinge muri make. Rero uwiyoroheje aratuza, ibikorwa bigakorwa, kubera yuko adashobora gutera amahane, kubera ko adashobora kuvuguruza abari kugira ibyo bamukorera. Reka tubigereranye rero n'igihe turi mu gihe Satani ari gukora imbonankubone, turi mu gihe kandi Satani ari gukora yivuye inyuma, akorera mu bantu tureba, twari dusanzwe tuzi. Ibintu byatangiye ari ubusambanyi, birazamuka, biba gukuramo amada, birazamuka, biba gusambana ku mugaragaro, birazamuka, biba ubutinganyi. Ubu noneho biri kuba ku mugaragaro byose. Ako ni akagero kamwe gusa mvuze. Ibintu birongera birazamuka, umuntu yakwesikoroka mukabona ari ibintu bidasanzwe. None ubigezaho n'umuntu aguhamagara agashaka kukwesikoroka anyuze mu ikoranabuhanga. Umuntu yashoboraga kuba abwiye undi nabi, abantu bagahita babyibazaho, ariko ubu kuvuga nabi cyangwa se kugirira umuntu nabi ni ibintu bisigaye ari ibisanzwe. Uramutse witegereje neza, atari no mu Rwanda gusa, no mu isi yose, inkuru zivugwa ni iz'abantu barimo kugirirwa nabi gusa, kandi akenshi ari inzirakarengane. Aha rero ni ikigaragaza yuko Satani ari gukora imbonankubone, noneho yarahagurutse kandi ashaka benshi, kandi abakoresha ni abantu. Aha rero nkavuga ngo Kristo nawe, Yesu yaje ku isi, aritanga, arapfa, aramanikwa, urupfu rubi, ariko arazuka kugira ngo atubere igitambo, abe igitambo cy'ibyaha byacu. Ariko asiga duhaye inshingano yo kuvuga iyo nkuru nziza yuko yapfuye kugira ngo abantu babone ubugingo. Byaba bibabaje rero dukomeje kwiyoroshya, tukiyoroshya ntitumenyekane, tukiyoroshya tugatambuka mu bantu ntibamenye yuko turi aba Kristo, tukiyoroshya bigatuma batamenya yuko tuvugira Kristo, tukiyoroshya abakora ibyaha bagakora ibyaha, twebwe natwe tugaceceka, tukabunda amatwi. Byaba bibabaje. Icya mbere, natwe ubwacu ntabwo twirinze, ntitwiretse, kubera yuko nugenda mu byaha, mu banyabyaha, ntugaragara uwo uri we, byanze bikunze bizarangira nawe bikugezeho ingaruka, cyangwa se nawe bigufashe, bakwemfuriwanse cyangwa se bakwemfuriwensinge. Ikindi kandi nukomeza guceceka ukiyoroshya, ntibamenye uwo uri we, ntuvuge,
ntugaragaze uruhande uriho ngo uvuge uwo ukorera, nawe ugire uruhare mu kuvugira Kristo no kuvuguruza ibyo barimo. Icyo gihe abarimbuka bazaba benshi. Ntacyo uzaba umariye Yesu, amaraso yamennye uzaba urimo uyakerensa nawe, kubera yuko inshingano yaguhaye ntabwo uri kuyikora. Iyo dusomye Imigani 25 umurongo wa 26 haravuga ngo umukiranutsi wiyoroshya imbere y'abanyabyaha ameze nk'iriba ritobamye n'isoko yandujwe. Yesu nashimwe cyane. Ni ukuvuga ngo niba uzi yuko ukiranuka, niba uzi yuko uri mu nzira yo gukiranuka, ukaba wagera mu banyabyaha ukiyoroshya, bagakora ibyo bakora ukemera, bagakora ibyo bakora ugaceceka, bagakora ibyo bakora ndetse ntibakumenye, akenshi bakanakwitiranya nabo, uri iriba ritobamye. Iriba ritobamye ni ukuvuga ngo amazi ari muri wowe aranduye, isoko yawe iranduye, ndetse nta n'isoko irimo, kuko niba dukijijwe, iyo duhindutse natwe Yesu atugira isoko, hanyuma abantu bakakaye babuze ubutumwa nabo bagasogongera bakanywa kuri twebwe, natwe tukadudubiza amazi nk'aya yandi Yesu yahaye abari bafite inyota akiri kuri iyi si. Natwe rero yaduhinduye isoko kugira ngo tubere abandi isoko y'amazi atatobamye, isoko y'amazi y'ubugingo, ariryo jambo tubabwira, noneho bagahinduka nabo bakaba aba Kristo. Niwiyoroshya rero ugaceceka, uri iriba ritobamye, kubera yuko Yesu yaguhaye inshingano, ariko byaba abanyabyaha bakwinfluensinze, ahubwo wamaze kuba nkabo, kubera yuko ntacyo uri gukora, ntacyo uri kuvuga, ntabwo uri gufata inshingano. None Satani ari gukora, abakorera Imana bo barimo wowe baricecekeye. Mwene data rero nagira ngo duhaguruke, niba uzi yuko koko wakijijwe, niba uzi yuko uri umwigishwa wa Kristo usigayeho muri iyi minsi, haguruka uhagarare, haguruka nawe ntuturize abanyabyaha. Niba bakoze, nawe kora mu cyo Yesu yaguhamagariye. Vuga ubutumwa, garagaza uwo uri we, era imbuto koko nk'iz'umuntu wakijijwe, maze bamenye uwo uri we, abahinduka bahinduke, ariko we guceceka, we gutuza. Reka kandi dukore, kubera yuko umwanya ni muto, ntabwo tuzi umunsi n'igihe ubwo Yesu yagarukira. Niba kandi n'uwo munsi utageze, ntabwo tuzi urupfu ngo ruza ryari. Niyo mpamvu rero tugomba guhaguruka tugakora, kandi tukaba isoko imara inyota, isoko idatobamye, isoko itanduye. Reka rero dukomeze tuba umucyo, kuko turi urumuri, kandi urumuri ntawe urupfundikiza intonga, nk'uko bivuga muri Bibiliya. Urumuri iyo rugeze mu mwijima, niyo rwaba ruto rute, rurabonesha. Reka rero ube urumuri, nanjye mbe urumuri, twese tube urumuri, tuvugire Kristo, benshi bahinduke, maze kuri wa munsi tuzatahana iminyago myinshi. Turagushimye Mwami Imana, tugushimye kubwira ijambo ryiza. Reka ukomeze uha imbaraga abantu bawe, Mwuka Wera reka akorere mu bantu bawe, be guceceka, be kwiyorobeka, be kwiyoroshya, kandi babona Satani we yakajije umurego, maze buri wese ajye mu nshingano, avuge ubutumwa, avuge wowe, yera imbuto, akora ibyo ushaka, kugira ngo bamenye abo turi bo, kugira ngo natwe tube umunyu w'iyi si yakayutse muri iyi minsi mibi, tube urumuri muri uyu mwijima w'icuraburindi turimo, maze hagira abahinduka, hagira umubare wiyongera mu bo tuzazana kuri wa munsi. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, none mbigusabye, amen.